Iyo ugiye gutekereza ku nzu yo kubamo utangiye gutekereza na design yayo ugomba kubanza kumva inzu ntagari uduce tugiye dutandukanye ngo ibaraza ngo icyumba cyangwa kwa kundi ubona umuntu hano kano kano gahaye bararunaka kano uhubwe inzu noneho wayireye ugasanga no two pieces twinshi cyane cyangwa uduce twinshi tumeze nk'uturi muri competition dushaka attention ahubwo ukatekereza inzu nka composition imwe nk'ikintu kimwe gifatanye kiri homogeneous noneho ahubwo icyo kintu akaba ku buryo uyubirebye ubona ari ibintu biri kumwe ariko buri kimwe kigenda gifite uburyo kigaragara urabona nk'aha ngaha twagiye dukoresha amakoro amakoro twayakoresheje kugira ngo umuntu atagumye kubona umweru cyane nk'umuntu wenda utari mu artiste cyangwa utari mu designer ushobora kubibona ntubyumva neza ariko igihari ni uko urabona surface imwe iri smooth indi iri rough kino kibanza hano dutangira cyari kibanza kibuye ni ukuvuga kugira ngo bikunde ko tuhasize ngo tugere kuri nivo y'umuhanda keretse iyo tuzana urutambi cyangwa tugashyiraho abantu bo kumara kumara igihe kinini cyane barimo baracukura ayo mabuye yose bayakuraho twahise dutangiye kumuproposa uburyo aho kugira ngo dukureho duteme rya buye inzu ahubwo twayifata tukayishyira handi hejuru kuri top ya rya buye noneho ahubwo izindi activities zikagenda ziva aho ngaho zigenda zimanuka umuntu amanuka mpaka tugeze kuri level y'umuhanda ubundi tugashyiraho escalier zo kuzamuka ukagera ku nzu inzu yose yabaye inspire na ni n'ukuntu ikibanza kimeze ahari hamanutse hasi twarahamanuye ahari hazamuye twarahazamuye kuhajya nizo zira escalier mwagiye mubona ahamanuye naho twarahamanuye kugira ngo no mu nzu buriya mu nzu araho ugera ukamanuka escalier kugira ngo ujye ku yindi parti y'inzu ibyo byagendeye bidufasha kugira ngo tugabanye amabeto tugabanye ibintu mbese bya tugabanye cost ku buryo ikibanza mu gikurikira aho kigiye mukajyaho aho kigiye mukajyaho ibibanza biri ahantu hanamye abantu bakunda kwifata nk'ari ibibanza bibi ariko inshuro nyinshi nuko wenda navuga nti nuko abantu baba batabihaye umwanya munini wo gutekereza ngo bumve ukuntu icyo kibanza hari impamvu kiri aho ngaho hari impamvu ubwo butaka buri aho ngaho kandi hashobora kuba hari n'uburyo bwo kubaha icyo kibanza kandi ugakuramo ikintu cyiza nk'iki ngiki twe icyo twakoze rero aho kugira ngo umuntu asize gusiza icya mbere n'ubwo byari gushoboka uretse ko atari n'ibintu dukunda ariko ntabwo byari gushoboka kuko nta kuntu wambwira ni nk'uko bagushyira ku rutare bakaguha inyundo ngo ujye ugenda ucukura uraza kugenda ubibona hari nk'ukuntu twagiye dukoresha turimo turacukura nk'imyobo ya toilette turimo turacukura ibyobo by'amazi wasangaga ntago dushobora kurenga ahantu runaka kubera hose nibushye bakazana amapike bagahonda ejo twagaruka tugasanga ba bantu nta nubwo bagiye kuri metero tugasanga nta nubwo bagiye ku gice cya metero ku buryo rero noneho ibaze barimo baracukura ko wenda gafite diametere wenda tuvuge ya metero za metero ebyiri none turimo turavuga inzu ingana uko nguko ibaze gucukura ahantu hangana uko nguko tuvuge nk'ibintu byagiye bitugora cyane byari kureba uburyo pisine tubaha pisine kuko ntabwo twashoboraga gucukura ngo dukreye umwobo ahantu tugiye gushyira pisine byabaye ngombwa ko pisine ahubwo tuyikreya nk'ikigega cyangwa nk'ibase twubaka ku ruhande twubaka ku mpande pisine igahita imera nk'itendetse uraza kubibona n'ahantu winjirira pisine isa nk'itendetse ibyo ntabwo ari ukuvuga ko mu buryo bwa design binagaragara neza
natwe of course twagenda tugasohoramo nk'izo espace ku buryo umuntu nuhagera uhita wibaza se kira ni iki wagera hejo gato bona ni piscine ariko inshuro nyinshi nukubera ko byaterwaga n'ukuntu aho hantu hameze. Ubundi nta hantu ho mu manegeka wavuga ko ari mu manegeka abaho igihe hakorewe inyigo ikwiriye. Ikibazo kibaho mu myubakire gikunda guhurwa na guhura n'abantu benshi nuko badaha agaciro inyigo ikwiye. Ahantu mu Rwanda nk'uko turi mu gihugu cy'imisozi igihumbi, ahantu henshi ni mu misozi. Ariko ugasanga abantu nta bumenyi buhagije bafite bwo kudashaka guhangana n'imiterere y'imisozi dufite, ahubwo bayikurikire badashatse gukora ibinyuranye nayo. Ahantu dufite hitwa mu manegeka ubundi hakorewe inyigo y'ubuhanga hakanubakwa neza, niho hantu heza dufite kuko tugira n'amazu yahita aba nyaburanga cyane agakurura akaba ari nka turisme. Kuko iyo urebye neza ugasanga amazu yacu yubatse mu misozi yakorewe inyigo nziza nk'uko iyi ngiyi igaragara, icyari amanegeka gishobora guhinduka ahantu nyaburanga.